Abantu papa ni kamaye kariho miliyoni 7. Ntabwo mbyizeye pe. So akantu kawe kariho miliyoni 7 kako kanze njye kureba. Njyewe Olivier arahita abona uwo ndiwe. Usanga zero ndahita mbikuza miliyoni 8, noneho imwe mpite nyitwara. Babona. Halo, Emmanuel, harya ni igisunzu. Ko wiburishijeho muri ino minsi bimeze bitera? None se ko ngiye kujya ku ishuri? Kandi nkaba narumvishe ngo uri umuranga w'amazu. Ukuntu wazandangira akazu nk'ak'ibihumbi 200 ka makeya nyine, wenda tukazareba ukuntu tubigenza. Njye nawe turi kumwe turi kuganira. Apostle, we hear of this. Ubwo nta kibazo nyine, kanegereze umanze undebere, ubwo ndi buze kumva umbwira. Nta kibazo. Gereza. Ah, none se mwana umusa. Sha, urashije uranyibutse mwa. Cyokora naribi nyine hari n'umuntu nabonye wari uyifite. Ariko sha ashobora kukwaka menshi, ni ikizu cyiza. Ikizu cy'inuma cyiza gifite amabati y'umutuku. Cyiza nyine nka bya bindi muba mwifuza. Nta 25 se wayatanga ufite gahunda? Ntaribi ndaza kubigukorera. Noneho nimba wumva ufite gahunda, ndaje ngukorere umuti. Ariko mwana nyine urabona n'igare ryanjye nariparitse, ni akazi ndi kubona. Weho ubwo wemeye kumbwira ngo dufatanye mushakire akazu, ndaza kukagushakira, ariko ugura akantu gatubutse byibura. Ntuze kumbwira ngo nkurangiye inzu ngo ndaguha bitanu, hoya, yenda nka 15 naribi. Sawa, ngaho tebuka tebuka sha. Okay, kanze ndaje nkwereke. Ntago nzahora ntwaye imizigo ku igare. Nje ndi umuntu wifashije, ntakabaye ndi umuntu wifashije. Kanze ndaje nyamurye 25 yose, ndaje nyamurye, kanze ndaje mwereke. Foto. Kurangira inzu shaho aranyifashishije. Kanze ndaza kumwereka ko iki ngiki atari igihaza nikoreye. Kamushyize. Iyi ni inzu yanjye ngiye kuzashakiramo umugore. Apostle, we hear of this. Naryo riyimpaye. Waragafashe tu. Dore iyi ngiyi ubu ni njyewe uri kuyuzuza. N'ahandi hantu ukura amafaranga kuko ntabwo ari yaregare. None se mwana ko natari umutubuzi? Ntabwo ndi umutubuzi, reka, buriya nta nubwo ndi umujura. Yaba yaraguhaye kuduceri. Kereka yenda umuntu tugiye gushaka, ariko nawe ni dukeya. Iyi nzu kuba nyihagaritse gutya, uzi ko ari miliyoni 20? Reka ndakaza. Dore uru rugo nirwo ugiye gukodesha. Foto. Uretse uhagaze tuganire, dore urugo nirwo ugiye gukodesha mena. Ufite gahunda yo kwishyura amafaranga 25, dore iyi nzu yose wayikodesha, ni nziza. Ndayafite neza cyane. Urayafite, okay, urayafite, udafite mu cash. Ibyanjye Yesu ari kubigendamo pe, nongeye nariye kabisa. Mayi nyiracyo ari hese, ndabona nawe ndi kubona ariko umuhanzi uri. Umubare w'ibangura. Nese watunga simukadi nta mubare w'ibanga ngiye kugira ngo ubyemere ko nakwizeye ni rimwe eshanu. Rimwe eshanu. Ngiye gukoresha umubare Ariko w'ibanga. umwana ntabwo agafoto k'umwana wawe, reka turebe, reka turebe. Uzi ukuntu password yawe nyikiyibuka? Kandi Ariko sha afite akana keza. Noneho rero bosi, nze nkwereke. Urabona inzu ni iyi ngiyi, wumvishe? Ubundi kuyireba. Cya munsi y'igipangu, ubanza uyirebe nyine n'ibikuta byayo n'amataye yayo byose, Foto. urebe nimba izo washima, uhita uza umbwira mpite mpamagara nyiri byose. Gereza. Urebe, Jean ujye Deblé. urebe. Deblé. Deblé. Rimwe eshanu. 2,000,000. Gerayo man, gerayo, gerayo, yirebe neza. Ifite amataye meza, yirebe. Jesus! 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 No. Gisunzu. Gisunzu, ariko nawe umenya ari kunyinisha gusa aka kanya yaba abibona. Aka Gisunzu ndamuzi, ntabwo yiba, wasanga agiye no kwihagarika agahita yanzanira phone yanjye rwose, tugakemura ikibazo twari dufitanye nkahita nigendera. Reka mutegerezeho gato, wenda arahita yizana. Ayẹlẹ o, ìbọ̀sí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn, ó sùn nìyẹn. Ibi sápá máa gbà ó, kò yé nìyàn. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uzi ko ndi ikigoryi? Ubu ntwaye miliyoni 2, akagare k'30,000 aba ariko ngomeza kwirukaho. Kanse nigendere sha, kitanansaba.